Inzovu inyamaswa nini ifite umutima munini kandi wihariye. Inzovu ni inyamaswa nini cyane ku isi, namwe murabizi. Ariko se ikigiriye agaciro ni uko ari nini? Oya, inzovu iruta izindi kuko igira umutima w'impuhwe, ubwenge buhanitse n'ubuyobozi burimo icyubahiro. Ndabasuhuje, amazina ni Girukushaka René. Inzovu ntiyibagirwa habe na mba, yibuka neza inzira, amazi ndetse n'abantu bayikoreye neza cyangwa nabi mu myaka irenga 20 iba yaratambutse. Ubu bwenge n'ubushobozi butuma iba umuyobozi wizewe, utayobora ku ngufu ahubwo ku bushishozi. Iyo inzovu ifashije indi irarira, bigaragaza agahinda kayo. Niyo umwana ataye nyina, izindi ziramurera. Ibyo bitwigisha gufashanya, kubana mu mahoro no kuba abantu b'umutima. Ikirenze ibyo, inzovu zivugana mu majwi yihariye tutumva twe nk'abantu. Ziraburana zikajya impaka ku bintu runaka kandi zikabikemura mu mahoro. Zirahumurizanya, zikayobora zigenzi zazo mu buryo butavugwa ariko bwumvikana. Kuko zishobora kwigira kuri zo uko zitavuga menshi ariko zikaba zikora byinshi bitangaje. Ziba nk'umuryango, zita ku bakiri bato, zigakurikira uwayoboye neza. Ni isomo ku rubyiruko. Kuba ukomeye si ukwikanyiza, ni ukwitanga nshuti yanjye. Imigani 3:5-6 yatwibutsa iti: wiringire Uwiteka n'umutima wawe wose, nawe azakugororera inzira zawe. Kuko inzovu ziringira inzira z'ubwenge, natwe tuzirikane kuyoborwa n'Imana no kuba abantu beza kandi bishimirwa. Icyo wamenya kirenze ku nzovu: inzovu ntabwo isakuza ariko zirubashywe cyane. Zirakomeye, zifite umubiri munini kandi ni ngari cyane, ariko nizo za mbere zifite umutima woroshye kandi ufite kwicisha bugufi muri yo. Buri wese ashobora kuba nkayo, umuntu w'ubwenge, w'impuhwe kandi utanga icyizere ku bandi. Akaba ayobora abandi atabakanyiza, ahubwo ashaka icyizere ku bandi akakibaremamo. Mukomeze kugira umunsi mwiza, ndabakunda cyane cyane. Murakoze.